Murabona ko nasokoza kose nta musatsi ucika. Nababwiye ko ibi bintu bikora ku musatsi usanzwe udefirizwa cyangwa umusatsi wa naturel. Hello, hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye. Nizere yuko mumeze neza. Uwiteka akomeje kubarinda no kubagirira neza. Abatameze rero neza, mukomeze kwihangana, Uwiteka abagirire neza, abiteho muri byose. Niba uri mushyashya ahangaha kuri Rede TV Show, njye nitwa Rede, nguhaye ikaze na karibu kuri Rede TV Show. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu Vaseline n'igitunguru, reka mbivuge mbibereka, mbereka ukuntu Vaseline iyi ngiyi murayireba n'igitunguru cy'umutuku gisanzwe ari umuti, ari ingirakamaro ku bantu mufite umusatsi, ku bantu mufite umusatsi wanze gukura. Hari ukuntu umuntu aba afite umusatsi udakura pe, ukawusuka, ukagira ute, ukanga gukura. Ibi ngibi rero birafasha, bikuza umusatsi. Ukoresheje Vaseline yonyine ntabwo ikuza umusatsi, ariko uvanze n'igitunguru, harimo ukoresheje n'igitunguru, bikuza umusatsi. Ndabereka ukuntu mbitegura. Ikindi, kwa kundi usokoza umusatsi ukabona ko ugenda ucikagurika, bikomeza umusatsi. Ni ibintu byinshi bikora ku musatsi. Ikindi, kwa kundi umuntu aba afite udusatsi dukeya ku mutwe, wafunga nka chignon ukabona ko nkaho nta musatsi nyine ufite, udafite umusatsi ubyibushye ku mutwe, bibyibushya umusatsi. Ni ibintu byinshi bikora ku musatsi. Ikindi, igitunguru na Vaseline bituma umusatsi nyine uba usa neza. Urabona hari ukuntu umuntu uba ufite umusatsi, wanawushyiramo amavuta mu kanya gatoya ukabona, navuga nko kuma se, ukabona umusatsi usa nk'uwumye. Igitunguru rero na Vaseline ni umuti 100%, ni ingirakamaro, bikora ibitangaza pe, bikora ibitangaza. Rero ngiye kubereka ukuntu wabitegura. Urumva ibintu byose bikora: ufite umusatsi udakura urakura, umusatsi uba usa nabi nk'uwumye byoroshya umusatsi nyine ukaba usa neza, ku musatsi ucikagurika bikomeza umusatsi, no ku muntu ufite umusatsi kwa kundi nyine uba ubona ni udusatsi dukeya ku mutwe, ubona ni udusatsi dukeya ku mutwe, umusatsi wawe urabyimba ukaba mwinshi. Kandi ikindi, bikora ku muntu waba ufite umusatsi usanzwe ushyiramo produit, niwo nanjye mfite, waba ufite umusatsi wa naturel, byose wabikoresha. Rero ngiye kukwereka ngo mbitegura gute. Nawe rero niba ufite ikibazo muri ibyo ngibyo navuze, nawe uzakoreshe Vaseline n'igitunguru, ubundi umusatsi wawe umere neza. Twagiye gutegura amavuta cyangwa se umuti, ubyita uko ubishaka, wa Vaseline n'igitunguru. Igitunguru ni icy'umutuku ukoresha. Twagiye. Noneho rero ngiye gukata cya gitunguru. Kubera atari amavuta menshi nshaka, ndakoresha igitunguru kimwe, kiraba gihagije. Ndangije rero kugikata. Icyo ngiye gukora, ngiye kugishyira muri blender, ubundi nkisye. Niba ufite rwose umusatsi wakunaniye, ibi bintu uzabigerageze, Vaseline n'igitunguru. Noneho ngiye ku Pfundikijeho kano gaseriviyete kubera agafuniko hejuru kadafunze hose, biri gutaruka hejuru. Niyo mpamvu nshyizeho kano gaseriviyete kugira bidakomeza gutaruka. Noneho rero ndangije gusya, nkoresha ikiyiko. Kugira n'utu ngutu tudapfa ubusa. Noneho icyo ngiye gukurikizaho rero, murabona ukuntu bimeze, nta mazi ushyiramo, nta mazi ushyiramo. Mfite kano gasorori ahangaha, ngiye gukoresha kano gaseriviyete kugira ngo nyungurure cya gitunguru. Ntabwo ureba nyine cya gitunguru cyumagaye cyane, ureba igitunguru kigisa nk'igifitemo ububisi kugira ngo kize kubyara amazi. Noneho ngiye gukamura ya mazi. Murabibona ibikatsi bisigara hejuru, uragisya neza kikaba nk'agafu. Umutobe nawo dore n'uyu nguyu uvuyemo. Noneho ngiye kuwushyiramo muri aka ngaka. Icyo ngiye gukurikizaho, kano gasorori murabona nashyizemo amazi yabize, noneho ngiye gushyiramo, mbe nyashyize ku ruhande, muri cya gitunguru ngiye gushyiramo vaseline. Igitunguru kimwe rero ndashyiramo akayiko kamwe kuzuye ka vaseline. Noneho kubera vaseline ifashe, aya mazi ashyushye icyo aramfasha ni ukugira ngo ya vaseline iyonge. Ugenda ukaragamo uku nguku, uko amazi aragenda ashyushya ibyo hejuru niko na vaseline iri bugende iyonga. Rero rwose ku muntu ufite ikibazo cy'umusatsi kuri biriya navuze, uzagerageze ibi ngibi mberetse bizagufasha. Nze ndabereka ukuntu ubishyiramo, kuko ntabwo nabereka ikintu mvuge ngo uhite ubigenza ukuntu ntabikoze ngo mubone ko nanjye ibyo bintu koko bijya binkorera, njya mbikoresha. Iyi rero aba ari vitamine ya hatari, murabona ukuntu iri kugenda iyonga. Ugumishamo ugakomeza uvanga kugeza igihe nyine nta vaseline, nta gikotori uraba ukibonamo, kugeza ubwo byose biraba byabaye amazi. Ni uku nguku bimeze. Noneho ngiye kongera mbiyungurure bwa kabiri. Ndongera nkoreshe rero ka gatambaro ku ruhande aho ntakoresheje kugira ngo ntanduza twinshi. Umutobe rero, ngo umutobe wagira ngo ni jus ndi gukora, ariko ni umutobe w'igitunguru na vaseline. Ngo uyu wabonetse, nongeye kubereka ukuntu tuwushyiramo. Icyo ukora rero, niyegereze hano, ngiye kugenda nkoramo, ngende nsiga. Ubundi ufite nk'umuntu nyine uragenda agusigira, bibasaba kurushaho. Kuba ngiye kwisiga ndi no kubereka, irimo kungoramo ukuntu. Ukagenda ushyiramo no hasi, hari nk'umuntu uri kugusigira, agenda nyine aca imirongo nka gutya, akagira umusatsi ku ruhande, naho agashyiramo hasi, akagenda akubamo, ugakuba impande zose nyine z'umusatsi wawe, noneho no ku musatsi hose ukamakinga sure ko buri musatsi byagezeho. Ubundi uwo bizakorera uzagaruke umbwire muri comment, ariko bizagukorera, ndabizi neza. Abantu bafite imisatsi bashaka umusatsi uko kubyibuha ku mutwe nyine, bafite udusatsi dutoya, abantu bafite umusatsi upfukagurika, ucikagurika nyine wiciye biri aho, n'umusatsi uba usa nabi, usiga n'amavuta ariko ukabona nta kigenda, uhise nyine wumagara usa nabi. Ushyiramo uhagije, ntabwo ari ngombwa nyine ushyiramo hose hose ukaba uhagije. Noneho ntabwo ari ngombwa nyine ko washyiramo buri munsi, nka kabiri mu cyumweru, usimbuka iminsi. Tuvuge niba ushyizemo nko ku wa mbere, ukazongera gushyiramo nko ku wa kane, nka kabiri mu cyumweru. Noneho rero iyo warangije gusigamo amavuta hose, icyo ukora uhita usokoza kugira haba hatageze amavuta neza, nusokoza naho amavuta ahita ahagera. Murabona ko nasokoza kose nta musatsi ucika. Ikindi nababwiye ko ibi bintu bikora ku musatsi usanzwe udefirizwa cyangwa umusatsi wa naturel. Mwakoze kubana nanjye muri video y'uyu munsi, ndabakunda mwese, Uwiteka akomeze kubarinda. Ciao ciao.